nzego zifata ibyemezo kandi nzego zikomeye mu gihugu. Inzego ziri ku butegetsi ziba ari inzego ziyobowe ariko kandi zikanirwa umutekano n'igisirikari, bivuze ko mu nzego zose zibaho mu gihugu zikomeye urwego rwa gisirikari ruza ku isonga, nirwo rurinda umutekano w'abayobozi bakuru, nirwo rurinda umutekano kandi w'iterambere mu gihugu n'abaturage muri rusange. Uzajya ku nkiko z'igihugu mvuze imipaka uzasanga abasirikari, uzajya mu rugwa mukuru w'igihugu uzasanga abasirikari, ndetse no ku nzego zitandukanye hose ku biro uzasanga abasirikari. Impamvu ni imwe rukumbi, no kurinda umutekano w'abahakorera. Muri bo rero abakuru babara abanyacyubahiro nabo ku buryo bukomeye. Yitwa Muhoozi WAGIZWE, afite ipeti rya generali, ni umuhungu wa Yoweri Kaguta Museveni Tibaburwa. Uyu ni umuhungu wageze ku rwego rwe kugira ipeti rya generali mu buryo butavuzweho rumwe na n'uyu munsi bitavugwaho rumwe. Bashaka kubaka yarishe, bashaka kubaka ubwami muri Uganda, ntabwo tuzabyemera, ni bamwe mu banyapolitiki ba Uganda bavuga batyo. Bashingiye kubona Muhoozi WAGIZWE akomeza kugenda azamukiye amarere, muramwibutse mu kiswe Muhoozi Project. Byari bizwi neza ko Muhoozi WAGIZWE agiye kuzaza kuba perezida w'igihugu cya Uganda, ntabwo mvuze ko n'ubundi itashobora kuba. Ariko noneho uyu munsi agejejwe ku mwanya ukomeye cyane mu gihugu, se wenyine ni we muri hejuru, abandi bose bari munsi y'ubutegetsi bwe. Yashinzwe umwanya ukomeye cyane mu gisirikari, umugaba mukuru w'ingabo za Uganda UPDF, Uganda People's Defense Forces. Ngo ikaze nkubwire uko byagendekeye Muhoozi WAGIZWE, akubwira namwe mateka ye n'igitekerezo muri kano karere. Muhoozi WAGIZWE agiye gufasha akarere kubona amahoro n'umutekano, CONGO agiye gutuma ibona umutekano cyangwa se ikibazo cy'umutekano mu kano karere ka East Africa kigiye kurangira. None niba kigiye kurangira, ese Muhoozi WAGIZWE agiye kugiramo akaboko? Tibaburwa wigeze no gutangaza yuko ADF igiye kwa mateka, agiye no gufasha igihugu cya Congo kubona umutekano. East Africa ujya atangaza ko igisirikare cya Uganda cy'igisirikare cya mbere rukumbi ku isi, ariko bamwita umunyamahane. Kenya yayivuzeho cyane ko bashobora kwifata mu masaha make cyane adafite ijambo mu gisirikare nk'ibyo afite uyu munsi. Kuba agizwe umugaba mukuru w'ingabo za Uganda kuri Kenya bivuze iki? Congo bivuze iki? U Rwanda ndetse na Tanzania? Ngo ikaze nkubwire ibiri kuvugwa, kadufungure ino page. Nimera gatombe nkujyanye mu mateka umbwira ibyigeze kuba ndetse n'ibyabaye mu minsi mike ishize. Muhoozi WAGIZWE yagarutse cyane mu itangazamakuru nyuma yo kuba umuhuza bihugu bibiri iyo bitabanye neza muri iyi minsi ishize, u Rwanda na Uganda, ibihugu by'ivandimwe. Muhoozi WAGIZWE yabaye ikiraro cyo gutuma ibihugu byombi byongera kubana neza. Itangazamakuru ry'u Rwanda ndetse n'imahanga byaranditse byandika izina Muhoozi inshuro ibihumbi k'igihumbi, batafasha ibihugu kubana neza. Nkuko bigaragara Muhoozi WAGIZWE yagiye asura u Rwanda inshuro nyinshi, atuma ibibazo byari bihari birangira. Ariko se ni muntu ki Muhoozi WAGIZWE? Uretse kumungwa perezida Yoweri Kaguta Museveni, hari ibindi tushobora kumumenyaho. Na generali Muhoozi ni umugabo w'imyaka 40 uyu munsi hafi n'umunane, akaba umubyeyi w'abana batatu. Yabonye izuba tariki 24 z'ukwezi kwa kane igihumbi kimwe 1974. Ubwo nubara neza Muhoozi WAGIZWE ntabwo urahita ukimwita umusore, ntabwo urahita ukimwita umwana mutoya utazi ibyo arimo. Azi neza icyiza n'ikibi kandi azi neza icyo kuyobora bisobanuye. Mu myaka ye yose afite imyaka igera kuri 50 yose ahise akirwa ku mwanya ukomeye. Yasuye u Rwanda ari ku myaka 47 n'umunane, mu myaka 50 nyuma y'imyaka itatu ageze mu Rwanda, agejejwe ku mwanya wo kuyobora ingabo z'igihugu. Ni imfura mu muryango w'iwabo, akaba ari nawe muhungu rukumbi perezida Museveni yabyaye. Amashuri mu buto bwe bitewe n'ubuhunzi yize mu bihugu bitandukanye nka Tanzania, Kenya, muri Mountain Kenya Academy iherereye ahitwa Nyeri muri Sweden, hose yagiye ahiga. Nyuma y'uko se afashe ubutegetsi mu mwaka w'igihumbi kimwe 1986, Muhoozi n'umuryango we baratahutse
amashuri yakomereza muri Uganda. Muri iki gihugu yize amashuri atandukanye arimo Kampala Parent School, yiga muri King's College Budo na St Mary's College iherereye ikisubi. Amashuri ye yosimbuye yayarangije mu mwaka w'1994. Deodati Aganyira wigishe Muhoozi muri St Mary's College yigeze kuvuga na n'itangazamakuru ko ubwo uyu muhungu yarakiri ku ntebe y'ishuri yarangwaga no kwicisha bugufi ndetse kugira ubuntu no gusohoza inshingano cyangwa icyo yimeje byari muri we, ku buryo yari umwanya uzicyagambiriye kuzageraho. Yari umwana utitwara nk'abanyacyubahiro, ahubwo umwana ushaka kumenya. Mwaka w'1999 nibwo Muhoozi WAGIZWE yinjiye mu ngabo za Uganda. Mwaka w'2000 arangije amasomo yakurikiranaga mu ishuri rya gisirikare ryo mu Bwongereza ryitwa Royal Military Academy Sandhurst. Ni ishuri rikomeye cyane ryigisha bya gisirikare. Ishuri rya Sandhurst ryigiramo abana babakomeye. Muri uyu mwaka Muhoozi yahise ahabwa ipeti rya Sergeant ndetse ashyirwa mu mutwe w'ingabo zishinzwe kurinda umukuru w'igihugu. Muri uyu mutwe yari umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'imyitozo. Muhoozi yabaye muri uyu mwanya kugeza mwaka w'2001 ubwo yazamurwaga mu ntera agabwa ipeti rya Captain. Mwaka w'2002 yagiye gukomereza amasomo ya gisirikare mu Misiri, ahayize amasomo ajyanye no kuyobora bataillon. Mwaka w'2003 ubwo hakorwaga impinduka mikorere y'umutwe w'ingabo zishinzwe kurinda perezida, zikava ku izina PPU zikitwa Presidential Guards Brigade PGB. Muhoozi wari kapiteni yise agirwa majoro ndetse ahabwa inshingano zo kuyobora batayo ikoresha imodoka za gisirikare, ajya no ku nama cyangwa se mu kanama gashinzwe imiyoborere mu gisirikare cya Uganda UPDF. Mu mwaka uwo ngo nyine wa 2003 ni nabwo yoherejwe ku rugamba bwa mbere, ubwo iyi batayo yari ayoboye yahabwaga inshingano zo kurwanya inyeshyamba za RRA mu gace ka Saloti. Mwaka 2007 uyu mugabo yaje koherezwa ku rugamba guhabwa inshingano zo kurwanya umutwe w'iterabwoba wa ADF zigaruriye pariki ya Samiliki, kandi operasiyo yawe yagenze neza. Mu mpera za 2007 yoherejwe na leta ya Uganda gukomereza amasomo ya gisirikare muri Fort Leavenworth, ishuri rya gisirikare riherereye Kansas muri Leta Zunze za Amerika. Ayahavuye mu 2018 mu kwezi kwa Nyakanga. Muri uwo mwaka ahita atangira andi masomo ajyanye no kumanukira mu mitaka bimenyerewe kubazwi nka para commandos. Aya masomo yayigiye muri US Army's Airborne School iriya muri Leta Georgia. Muri uyu mwaka Muhoozi yahise azamurwa mu ntera ahita ahabwa ipeti rya Lieutenant Colonel ndetse ahabwa inshingano zo kuyobora umutwe udasanzwe Special Force mu ngabo za Uganda. Uyu mutwe ufite inshingano zo kurwanya iterabwoba no kurinda abayobozi bakuru bakomeye mu gihugu. Mwaka w'2011 yagize uruhare rukomeye mu gutoza no gutoranya abasirikare b'indobanure bazajya mu butumwa bwo kugorora amahoro muri Somalia. Muri uyu mwaka nabwo yongeye kuzamurwa ahabwa ipeti rya Colonel. Mu ntangiriro za 2011 yongeye gusubira ku ntebe y'ishuri ajya kuminuza muri South African National Defense College. Aya hamaze amezi atandatu muri Kanama 2012 ahita agirwa General de Brigade. Hagati ya 2013 na 2014 Muhoozi ni umwe mu basirikare ba Uganda boherejwe muri Sudani y'Epfo mu gufasha ingabo z'iki gihugu guhangana n'ibibazo by'umutekano muke. Mwaka 2020 yongeye kugirwa umuyobozi wa Special Force, umwanya yavuyeho agirwa umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka. Aka kazi akagafatanya no kumujyana na Perezida mu by'umutekano. Lieutenant Muhoozi WAGIZWE icyo gihe niko indyo peti yari afite. Yari umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka za Uganda. Yaje kwandika kwitwa amagambo akomeye cyane, yafashwe nk'ubushotoranyi avuga ku gihugu cya Kenya anavuga ko ashaka kuzagitera masaha makeya gusa kuri 28 bakaba bayifashe. Amagambo yakurikiwe no kuvanwa ku nshingano ariko agahita agirwa generali. Benshi baravuze bati reka Perezida Museveni ntabwo yahoye Muhoozi ibyo yavuze, ahubwo ni uburyo bwo kumuzamura mu ntera. Umwanya ungana utya agahita ahabwa ipeti rya generali, nta kindi kiri gutegurwa no kuzamugira umuyobozi w'igihugu. Muhoozi WAGIZWE yari mu kiswe Muhoozi Project cyo kumuzamushyira kuri presidential place cyo kuzajya ku mwanya wa perezida. Muhoozi WAGIZWE yanatangaje ko yitegura kuzava mu bya gisirikare ngo akibere umunyapolitike kurya azaza guhangana mu matora, ndetse nigeze no kuvuga yuko bitanatangaza kuza guhangana na se mu matora. Yakora benshi mu masese ngo zavugaga yuko ibyo njya rugutebya witashoboka
ko yahangana na se mu matora kuko n'ubundi se ari ku butegetsi ni wowe na wuyoboye baba bari kumwe n'ubundi sa ku yindi ngariko Muhoozi yarateguwe neza cyane uburyo bukomeye Muhoozi Kinurugaba uyu yatahiwe ubukwe n'abarimo Prezida Paul Kagame mwaka 1999 Charlotte Nakunda n'umukobwa wa Sam Kutesa wabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri Uganda ni wabaye umugore wa General Muhoozi Kinurugaba bitabiriye ubukwe bwe ari abanyacyubahiro benshi kuri ubu Muhoozi Kinurugaba bivugwa yuko yageze mu mwanya mwiza wo gufata ibyemezo ndetse no kuzaba yahinduka koko umuyobozi ukomeye mu gihugu n'ubundi n'ubwo ari umuyobozi ukomeye umugaba mukuru w'ingabo ikindi gitekerezwa nuko muri kano karere kashobora kuzayoborwa n'igisekuru cya Uganda cyangwa se cya Yoweri Kaguta Museveni ndetse bakabafata n'ibyemezo bikomeye abazi Muhoozi Kinurugaba bamuzi ubuhanga bukomeye ndetse no kumenya ibiri mutekereze abantu akoresha imbuga nkoranyambaga ugasa nk'uwandika ibyo abantu benshi baba badashaka cyangwa se bamwe bashaka ikindi nuko ngari umuhanga mu gisekuru nko mbisha bagiye byigira ikintu cyo kumenya kuri Muhoozi Kinurugaba nuko ari umuntu gusabana ku buryo bukomeye icyakora hari impungenge bamwe atangiye kugira bishobora kubera muri kano karere k'ibiyaga bigari nti impungenge ni zihe Muhoozi Kinurugaba yigeze gutangaza ko 2023 ikwiriye kandi ko ibyikora ari byiza cyane yavuze yuko Muhoozi Kinurugaba byose abona kuri General Sultan Makenga ari ubwenge n'ubuhanga bukomeye bivuze ko bashobora gufasha M23 ku rugamba niba ashobora ariko ntagari baza cyakora abakongomani benshi barabyemeje yuko n'ubundi Uganda ngisanzwe iri nyuma ya 2023 ku rugamba ngo basanzwe bafatanya none Muhoozi Kinurugaba bagizwe umugaba mukuru w'ingabo za Uganda unyamakuru byabyanditse ko Perezida we Kaguta Museveni kana umugabo kirenga w'ingabo za Uganda izo umuhungu we General Muhoozi Kinurugaba umugaba mukuru w'ingabo General Muhoozi wari usanzwe ari umujyanama mukuru wa se ibikorwa byihariye yasimbuye kuri izi nshingano General Wilson Mbasombadi wagizwe umunyamabanga wa leta ushinzwe ubucuruzi ingana ndetse n'amakoperative mu bijyanye n'ubucuruzi nari Muhoozi wagizwe umugaba mukuru w'ingabo za Uganda mu myaka yashize yagiye ahabwa izindi nshingano mu gisirikari zirimo kuba umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka ndetse no kuba umuyobozi w'umutwe udasanzwe SFC Perezida Museveni mu mpinduka yakoze kandi yagize Lieutenant General Sam Okindinga umugaba mukuru w'ingabo wungarije asimbuye kuri uwo mwanya Lieutenant General Peter Elwelu ni mu gihe Major General Jacques Agonza Bakasumba wari umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka igizwe umuhuza bikorwa inzego zishinzwe umutekano asimbuye kuri izo nshingano Major General Leopold Kyanda ugomba kugirwa defense attaché mu gihugu kitaramenyekana mu zindi mpinduka nuko Brigadier General David Mugisha mukuri ya SFC yazamuye mu ntera akagirwa Major General mu gihe Colonel Asafu Nyakikulu ukuri ya abakomando bo muri Special Force ya Uganda igizwe Brigadier General n'impinduka zitavuguruzwa zikozwe n'umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'igihugu kuri uwo mwanya wonyine nasumbaho Muhoozi Kinurugaba bagomba gusangira amakuru ya gisirikari ndetse no kumenya ibigomba kujya mbere umuryango wubashywe umugambo umuryango w'icyubahiro muri Uganda none se koko Muhoozi agiye gukora ibidasanzwe muri kano karere rimwe kabiri gatatu ni kama segonda bara kandi ni nako iminota itikurikira amasaha iminsi ibyumweru amezi n'imyaka tuzamenya imikorere ya Muhoozi Kinurugaba tuti congratulations kuri Muhoozi Kinurugaba mwakoze